Nibyo reka mbasuze mbahe ikaze bifurize kugubwa neza mwese mudukurikiranye mwese muteze yombi muri mu bice bitandukanye baye ikaze irambuye cyane kuri muyoboro wacu wa Legion Info kuri mikoro ni Bosco tugiye kubana kuri uyu munsi wa none mu makuru arimo aturuka muri Repubulika Demokarasi ya Congo. Reka manze nsuze abantu mudukurikiranye muri mu majyepfo amajyaruguru burasirazuba uburengerazuba hirya no Uganda, mu Burundi, Repubulika Demokarasi ya Congo ndetse n'ahandi mu nce zigiye zitandukanye. Ndabifuriza rero kugubwa neza kuri uyu munsi, ariko tugiye gufata iminota navuga ko itari mikeya ariko nanone itari myinshi ku buryo iza kurambirana, kubera ko araba bari mu kazi, hari ababa bategereje amakuru kugira ngo berekeze mu kazi, hari n'ababa mu by'ukuri bari aho ngaho barimo bafata ikiruhuko. Namwe rero ntabwo tugomba kubarambira, tugomba gukubita tubangura kugira ngo mwumve akantu ku kandi uko byifashe ndetse nuko bihagaze kuri front line. Amakuru rero mbazaniye nta yandi, ni amakuru avuga yuko abayobozi ba AFC M23 mu by'ukuri bagabweho igitero kandi iki gitero cyagabwe ku bayobozi ba AFC 23. Ikintu gitangaje cyangwa se ikintu kirimo gutungurana nuko noneho abayobozi ba AFC 23 usibye umuntu umwe gusa nimo mbona hano, uwo bita General Sultan Emmanuel Makenga bakunze gutazira ngo ni Ruziramuhwe, niwe wenyine gusa mbona mu by'ukuri utaruri muri bano bayobozi ba AFC M23. Naho ubundi usibye kuba Imana ikinze akaboko cyangwa se mwavuga ati Imana yirebera ubwoko bwayo, ibyari baye kuri aba bayobozi ni ibintu bidasanzwe. Uti byagenze gute rero? Ngiye kukubwira hano hafi anga mu mujyi wa Goma, mubwira uko byagenze. Si wonyine gusa muri Masisi naho uwo bita Bahati Elasto, uyu mugabo nyamara yitonde cyane, Bertrand Bizimwa bitonde cyane, we na Colonel Nanga ndetse na mugenzi we bari kumwe, kubera yuko urabona ko igisirikare cya Leta ya Repubulika Demokarasi ya Congo barashaka gushyira hasi mu by'ukuri aba bayobozi ba AFC M23, gushyira hasi amashami akomeye y'umutwe 23, kubera yuko ibitero bya drone cyangwa se ibitero by'indege nibo birimo byibasira cyane ndetse bishakisha ku kigero kigaragara. Kandi buriya bajya bavuga ngo akiziritse ku muhoro akenshi gasiga kawuciye, akiziritse ku muhoro gasiga kawuciye rwose. Ibi ni bimwe mu byagiye bivugwa cyangwa se n'umugani wavuzwe n'abanyarwanda, kandi ngo umugani akenshi ugana akariho. Aba bayobozi rero ba AFC M23 bagabweho ibitero bya drone, operasiyo zikomeye cyane zakozwe n'igisirikare cya Leta ya Repubulika Demokarasi ya Congo zigamije kubahitana. Felix Tshisekedi Tshilombo arashaka rwose gukubura, kubera ko n'ibitero byagabwe bitunguranye kandi bigaragara ko ari ibitero byapanzwe, bitari bya bintu byo gutungurana. Reka duhere hano muri Masisi, baravuga ko abagera kuri 32 baguye mu bitero. Mbere havugwaga 30, ariko ngo hari abandi babiri baje kuboneka basa nkaho batabwe, byari byagoye kubabona ahabaye ibitero bya drone aho bita muri Rubaya, ku rusengero ruhari hano neza indani muri Rubaya. Nabwo operasiyo yahakozwe, ariko biravuga ko habonetse indi mirambo 2 bivuga ko nayo ari y'abarwanyi b'uyu mutwe wa 23. Nayo rwose ngo ni inyeshyamba, iyo mirambo igera kuri 2. Amakuru akavuga yuko iyi mirambo mu kuboneka yarashwe, habayeho kurasa ibitero, ndetse ngo bivugwa ko bimwe mu bitero byagabwe cyangwa se mu bisasu byatewe, hari ibyasaga nkaho by'ubuye ubutaka birabatwikira, ku buryo kubabona nyine byagoranye, usibye ko bakoze icyo nakwita nka check up, bakamenya abari boherejwe aho ngaho, bakareba abarimo ko abo imibare bari kubasha kubona, bakabona yuko ari ababura, kubera yuko ari nabo amasura ngo atabashaga kugaragara kubera uburyo kibagizweho ingaruka na bino bisasu cyangwa se na bino bitero. Abagera kuri 2
bongeye kuboneka byongera ku bandi 32. Ahangaha ni muri Rubaya. Nakubwiye yuko ibi bitero nk'ibi ngibi byo guhitana abayobozi birimo biba cyangwa se bikomeje kugaragara mu gihe n'imirwano n'ubundi hafi aho ngaho ikomeje kugenda yumvikana. Kibabi muzi uko byifashe, ntabwo ari ibintu turi buze kugarukaho cyane, cyangwa se ntabwo ari ibintu buze kuzanga nsobanura. Buri muntu wari wese dukurikirana cyangwa se ubana natwe umunsi ku wundi arabizi amakuru tugenda dutangaza Kibabi. Ubu tuvugana cyangwa se kuri uyu munota cyangwa se kuri isaha turimo tuganira, hari amakuru avuga yuko hari andi makamyo y'abarwanyi ba M23 arimo kwitegura kwerekeza muri bino bice mu gihe imirwano yongeye kubura, mu gihe imirwano yongeye gufata indi ntera. Ariko ikibazo ni abasirikare kwibaza bati se turatanga ubufasha cyangwa se nakwita ramforo Minembwe turayitanga Rubaya, ese biragenda gute? Twirwaneho iri gusaba ubufasha kugeza ubwo aba barwanyi basabye ubufasha cyangwa se ramforo kugira ngo mu buremere bifite kwitangaza makuru. Uwo bita Fidel Rugabo, Charles Sematama ndetse n'abandi bagiye bumvikana bavuga bati imirwano imeze nabi, ibitero bimeze nabi. Aho bageze ku kigero bavuga yuko bafatiriwe. Ibi bigaragaza yuko bakeneye ubufasha, kandi koko ntabwo bigeze baca ku ruhande, ahubwo bavuze ko ngo no kugira ngo babone ubufasha bigoranye. Hari ikindi gitekerezo gihari cyo kohereza abasirikare hano muri kano gace bita Rubaya, ariko nanone bikaza kuba ikibazo. Impamvu biba ikibazo, ntago bari buze kubona ubushobozi bwo gutanga ibikoresho ndetse n'abasirikare muri Kivu y'Amajyepfo ndetse no muri Kivu y'Amajyaruguru. Andi makuru akemeza ko imirwano iko hano muri Kivu y'Amajyaruguru ari imirwano mu by'ukuri navuga ko idakanganye ariko iteye ikibazo. Uti gute? Igice kiri gusatirwa inyeshyamba ziragikeneye cyane cyangwa se barakifuza, ntago bashaka yuko habaho guhomba n'akantu na gato. Noneho bikaza kurangira n'ubundi ibyo bice birimo bishakishwa cyangwa se birimo byifuzwa ahangaha birateza ikibazo rero. M23 irashaka kugumana Rubaya, ndetse nta nubwo ishaka n'umuntu wegera Rubaya, kubera yuko biraza gutuma ubucukuzi bwayo nyine ikora muri bino bice butangira kugenda bigura intege, mu gihe abaturage bashaka guhunga ndetse bamwe bayifasha ibikorwa by'ubucukuzi bimwe y'agaciro, umutekano gahungabana, ugasanga kujyana mu yabo birakomeye. Ari nayo mpamvu tuvugana ngo abasirikare bose basowe muri Rubaya bajya kurwana hanze ya Rubaya, ngo ntago Rubaya igomba kwinjirwamo cyangwa se gukandagirwamo. Ariko uko byagenda kose bibagirwa ko ikirere mu by'ukuri bamwe bajya bavuga ngo isi nisakaye, nibyo byaje kuba rero hano. Isi nisakaye koko, kubera yuko nk'ibitero byaciye muri humye abarwanyi ba M23, usibye ko Imana yakinze akaboko, tuba turimo tuvuga indi nkuru, ndetse no kuba byahitanye abagera kuri 30, ubu hakaba barimo kubarurwa 32. Nabyo ni ikindi kimenyetso cyangwa se n'indi shusho yerekana neza uburemere bw'imirwano, uburemere bw'urugamba, n'uburyo FARDC iha agaciro iki gice cya Rubaya, cyangwa se agaciro iki gice cya Rubaya gifite. Abo ni abarwanyi basize ubuzima 32 bimaze kuba confirmed cyangwa se bimaze kwemezwa, ndetse biravugwa yuko rwose ngo hari inkomere zirimo kuvurirwa mu birindiro bya M23, ariko bikavugwa ko hatekerezwaga yuko hari abashobora kuba bajyanwe aho bita CBCA cyangwa se Bekandosho, aho ngaho naho bita mu mujyi wa Goma. Ngo byatekerezwaga yuko hari abagomba kujya kuvurirwa mu mujyi wa Goma ku bitaro bihari, kubera yuko hari ababagize ibitero bikomeye cyane.
namwe mwumve igitero cy'indege ni ibintu biba bitoroshye, ni ibintu bikaze cyane. Rero bigatekerezwa yuko hari abashobora kujyanwa kuvurirwa mu mujyi wa Goma. Sasa rero kugira ngo wumve ubukana bw'ibintu birimo kubera hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'imbaraga byatangiye kugira, bamwita Claude Nanga ndetse no bita Bertrand Bisimwa. Abagabo bombi uko ari babiri bavuga ko hari ibitero nabo bagabweho bya za drone, ndetse ngo ibi bitero byahitanye abagera kuri 50 bari babagaragiye cyangwa se buri abagenda na convoy ikomeye cyane. Habari convoy nyine ziba zibarinze, abasirikare babarinze, baravuga ko abagera kuri 50 ntabwo ari bakeya mon cher ami, 1 2 3 4 ngo baje kuba bagira iki, barasirwa. Nufata 50, nufata aba 50 bo muri bino bikorwa bya Bertrand Bisimwa ndetse na Colonel Nanga, warangiza gufata abo ngabo 50 ugashyiraho 32 bo muri Masisi, uraza gusanga yuko bamaze kugera muri 80. Barasa kuba bamaze kuba 82. 82 rero ntabwo ari bake, ntabwo ugomba kubitaba cyangwa se kubikerensa. Ni ikimenyetso simusiga, ni ikimenyetso kigaragaza neza cyangwa se cyerekana ko koko urugamba hano ruba rwashyushye, ibintu biba byamaze gukara. M23 nayo ikavuga yuko ngo ikomeje nayo kugabanya umubare wabo bahanganye. Bakavuga yuko ngo muri Kivu y'Amajyepfo abitwa FDNB, usibye FDNB, Wazalendo ndetse na FDNB, Wazalendo na FARDC ngo nabo ngo bakomeje kuba rwose barimo guhura n'ibibazo bikomeye cyane, ngo barimo baratakariza ubuzima. M23 yigambye yuko ngo yagabanyije umubare w'abagabagabaho ibitero, warimo bari kubateraho ibitero, ariko kugeza kuri uyu munota cyangwa se kugeza kuri iyi nshuro, amakuru arerekana yuko ibyavuzwe cyangwa se ibyagarutsweho n'uruhande rw'inyeshyamba ngo leta y'Kinshasa itigeze igira ibyo itangaza, ndetse n'uruhande rw'u Burundi narwo rwacecetse ntirwagira icyo rusubiza. Gusa amakuru ahubwo avuga ko hari ibitero bya drone byagaragaye, ndetse ngo imirwano yongeye kumvikana mu duce twa Irundu, ibigaragaza ko position zo muri Minembwe centre zikiri target, cyangwa se tuno duce tukirimo kumvikana imirwano. Ariko ngo ikintu kirimo gutungurana cyangwa se gikomeje gutera impungenge ni ibiri kuvuga ngo ahitwa Puezero, ndetse ngo ntabwo byumvikana ukuntu uyu munsi barimo bavuga bati Puezero harimo kubera imirwano. Nta gutinda cyangwa se mu kanya gato cyane ukumva andi makuru avuga ngo Mikenke, Irundu twagabweho ibitero. Ngo ibi ni ikimenyetso kigaragaza, cyerekana neza ko bimwe mu biri gutangazwa hano kuri front line bishobora kuba atari ukuri, kuko ibi bice ni ibice bihabanye. Hari abigambye ko M23 ageze aho bita Puezero. Noneho nituvuga M23 biraza kujyana na twirwaneho na Red Tabara, mutaza kumva gusa nyine ngo ni M23 nyine, ntago ariyo yonyine. Ukuntu rero bimeze, bikavuga ko ngo bamaze kwinjira muri bino bice by'urugamba. Andi makuru agahamya neza ko ibi bishobora kuba biri kuvugwa bikwiye gukorerwa ubugorangingo, kubera ko ntabwo byumvikana ukuntu bavuga ko wageze Puezero usubiza inyuma umwanzi, mu kanya gadatinze ukaza uvuga ko Irundu, Mikenke ndetse n'ahandi urimo kugabwaho ibitero. Minembwe centre bivuze yuko ngo ahangaha haba harimo kubeshya cyane, haba harimo mu by'ukuri ibyo navuga yuko
bitari byo. Ibyo rero hakaba habayeho gusaba yuko bigomba kugenzurwa hakamenyekana neza amakuru y'ukuri ku buryo abantu badakomeza kuba babwirwa ibitari byo. Baravuga ngo abatagira ibwami babeshwa byinshi. Abatagira ibwami babeshwa byinshi. Ariko ndagira ngo nkomeze nkubwire noneho ibirimo biba. Minembwe ingabo zikoresheje ikoranabuhanga zikomeje kugaragaza neza uko ibintu byifashe. Ati abavuga ko ngo ku munsi w'ejo ngo bavuze ko ngo bari Puezero, FARDC ngo asuye inyuma ngo ari yimukiye Puezero. Ariko igitangaje ni ukuntu uyu munsi barimo gutangaza ko imirwano ikomeje muri Irundu, Mikenke, Kakenke ndetse na Kitave. Hanyuma bavuga ko imirwano ikomeje muri tuno duce, mu kanya bakaza kubwira ati twabasubije inyuma bari Puezero, cyangwa se FARDC yasubiye inyuma yageze Puezero. Ukumva ko ibyo bintu harimo ibintu bidasobanutse nyine. Harimo ibintu bidasobanutse. Nuvuga ngo kugira ngo ubyumve neza, Puezero ni agace kariyo inyuma kure kugira ngo ube rwose werekeje ahangaha za Minembwe. Hanyuma tuno duce twa Kitavi murabizi ko ni imisozi yunamiye Minembwe centre ya za Irundu, ho akaba ari hafi cyane rwose hano hafi ya Minembwe centre. Bakavuga bati rero ntago wasobanura ukuntu uvuga ngo twasubije inyuma cyangwa se ingabo zasubiye inyuma zegereye yose, mu kanya ukagaruka avuga uti ibitero bikomeje kutugabwaho muri tuno duce utunotu. Ati rero ibyo ni ikimenyetso simusiga kigaragaza ko bimwe mu biri kuvugwa, bimwe mu biri gutangazwa bishoboka ko byaba birimo ibinyoma byinshi cyane. Ibitero by'indege biri gukorwa, muri kubyumva muri Kivu y'Amajyepfo, muri Kivu y'Amajyaruguru biri gukorwa. Aho hose ibitero by'indege kandi hakabaho kugaragara yuko bidateze gusubira inyuma cyangwa se guhagarara, ibyerekana neza cyangwa se bigaragaza neza ko tukiri mu murongo w'urugamba cyangwa se mu gihe cy'imirwano. Imirwano iracyaba, ntabwo ari ugukora intambara, ariko mu bigaragara iyi mirwano irakomeye. FARDC bamaze kuvuga bati bamaze gufata umwanzuro ko Bukavu igomba gucakirwa ndetse n'ibindi bice. N'ibindi bice rwose ngo bigomba gufatwa nyuma ya Minembwe. M23 niramuka yitakaje, nababwiza ukuri ko uyu mutwe uraza kuba mu by'ukuri ufunguye amarembo yo gufata n'ibindi bice bigiye bitandukanye cyangwa se kubyigarurira. Kuza kubyigarurira. Hari ibidakomeje kwakirwa neza rero cyangwa se kumvikana neza, ariko bikaba byabayeho. Hari inkuru imaze iminsi yumvikana y'umukuru w'igihugu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ibyo yavugiye Houston muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi byakomeje gukurura umwuka mubi kugezana n'izi saha hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kugeza ubwo impande zombi zikomeje gusubirikanya. Ibyo umukuru w'igihugu Felix Tshisekedi yavuze cyangwa se yatangaje, inyeshyamba za M23 zarabisubije, zivuga yuko nyine byavuzwe atari byo. Hanyuma u Rwanda rero narwo rwavuze yuko ngo ari gushotorwa. Amagambo ya Felix Tshisekedi, uwo bita Bertrand Bizimana Koreli nanga baricaye imbere y'itangazamakuru muri kino cyumweru. Zimwe mu nkuru zikomeye cyane zaranze kino cyumweru, baravuga ngo ni ugushoza intambara. Kwa uyu mukuru w'igihugu yaravuze ati abaturage ntibagire impungenge, aho bita Goma, aho bita Bukavu, vuba bidatinze rwose ashobora kuba ari mu biganza bya leta. Kandi ibyo ngibyo ni ikintu cyumvikana, kuba leta ishaka kwisubiza ubutaka bwayo cyangwa se ibice byayo, ntabwo ari ibintu. Ahubwo ikibazo nuko leta yavuga ngo biraguma mu maboko y'inyeshyamba, kuko inyeshyamba ntabwo zikwiye kuba, ntabwo zemerewe. Mu byo tuzi mu mategeko rwose hano kuri iyi si tuzi, buri muntu wese atekereza nazi neza nuko nta gice cyemerewe kuba mu maboko y'inyeshyamba, nta nyeshyamba zinemerewe kubaho kwanza. Rero umukuru w'igihugu Felix Tshisekedi kuba yaravuze yuko ngo hagiye kubaho igikorwa cyo gufata Goma
na Bukavu bakabisubiza ku ruhande rwa leta, bigakomeza kugiramo serivisi za leta ndetse n'ibindi, ngo byarababaje cyane ku kigero nyine bumva ko bagomba gutanga cyangwa se bagomba kugira ibyo bavugaho. Rwose ngo byarababaje. Ariko se nanone turaza kwibaza, inyeshyamba ni ngombwa ko zikomeza kuyobora ibice leta ihari? AFC M23 yamaze kwifata nka leta kugeza ubwo yumva ko ahubwo leta ya Kinshasa idahari, ubwo leta ya Kinshasa ariyo nyeshyamba yakabaye ikurwaho hakajyaho leta. Ibyo rero ntago biri buze gukunda, kubera yuko ntago M23 yemewe. Ikindi kuba itemewe si byo byonyine gusa, nta n'ububasha ifite cyangwa se uburenganzira ifite bwo gukuraho leta ngo ishyireho indi, n'ubwo bushobozi ntabwo bafite, kubera yuko Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru nabo bashaka kuba ko bagira igice cyigenga, naho ubwabo ntabwo bashoboye kuhakontorora hose. N'ibice bafashe mwabonye ko ingufu zabaye nkeya ubwo bagabwaho ibitero. Bivuze iki rero? AFC M23 iragumanaho ishoboye kugenzura, nabwo kandi nirangaraho. Mukurikije ibitero murimo murabona, ngira ngo nawe murimo kubona uko biri kugenda. Bamwe mu bayobozi bashaka kwasiga ubuzima cyangwa se bakirukanwa, kugeza no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Ngira ngo mwagiye mubibona, cyangwa se ni bimwe mu byo mwagiye namwe mwibonera muri no mirwano imaze iminsi yumvikana. Muri kino cyumweru umwe mu bayobozi bakomeye cyane w'u Rwanda yagize ibyo atangaza kuri Perezida Felix Tshisekedi Tshilombo. U Rwanda rero rushinjwa kohereza abasirikare ibihumbi n'ibihumbi muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, none rugashinjwa ko niyo babivuze rutera hejuru. Hanyuma rero muri ubwo buryo hari andi magambo akomeye cyane u Rwanda rwongeye gushyira hanze, ruvuga yuko ahubwo rudatera hejuru, ahubwo ngo abahungabanya umutekano n'ibindi bikorwa byose bigiye bitandukanye bo bakomeje. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolande Macron muri iki cyumweru yatangaje ko ngo Abanyafurika baraye mu byishimo, ariko ngo umukuru w'igihugu Felix Tshisekedi Tshilombo we ntabwo ngo mu by'ukuri yahisemo gutanga amahitamo y'ibyishimo, ahubwo ngo yavuze ibitutsi, ndetse ngo avuga ko yiteguye kujya kurasa mu burasirazuba bw'igihugu cye. Aya ni amagambo ya Yolande Macron tugiye kugarukaho. Ati ntimuzemere kugambanira igihugu cyanyu, abarozi babaho, twatekerezaga ko baba mu Rwanda gusa ariko baraducengeye. Uwo ni Felix Tshisekedi. Kamwe mu duce twakuye mu ijambo yatangaje kifashishijwe n'uyu muyobozi ku ruhande rw'u Rwanda. Uretse ngo kwibasira Joseph Kabila, Tshisekedi yabwiye abanyekongo baba muri Amerika mu gihe cya vuba bazisubiza umujyi wa Goma ndetse n'uwa Bukavu, tumwe mu duce tumaze igihe rwose tutagenzurwa n'ingabo za leta. Felix Tshisekedi rero avuga ko ibyo bice bazabigenzura, ndetse avuga ko umugabo bita Joseph Kabila wo kwitonderwa cyane, ko uyu mugabo ngo buriya yagiye agira uruhare rukomeye cyane mu bikorwa bitari byiza byabaye muri kino gihugu. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolande Macron amaje kumva ibyo yahise yirukanka ajya kuri X. Abinyujije kuri X yavuze ko ikipe y'igihugu ya Repubulika Demokarasi ya Kongo yahaye ibyishimo byinshi Abanyafurika, ariko ngo Tshisekedi agahitamo kubidobya, atuka Abanyarwanda ndetse n'abene igihugu. Mu magambo ye ati ibisamagwe bya Kongo byashimishije Afurika mu mukino wabo wa mbere w'igikombe cy'isi. Perezida Tshisekedi yahisemo kudobya ibi bihe, atuka Abanyarwanda n'Abanyekongo n'ubutaka bwa Amerika, yigamba gukomeza kugaba ibitero mu burasirazuba bwa Kongo. Tshisekedi yifashisha ibikorwa bikomeye by'imikino mu nyungu za politiki iciriritse, ndetse amagambo ye y'ubushotoranyi agaragaza ukutubaha no kutemera amasezerano ya Washington n'intego zayo. Yolande Macron yavuze ko ngo mu byo Felix Tshisekedi yavuze cyangwa se yaje gutangaza ni kimwe mu bimenyetso byongeye kugaragaza yuko buriya ngo amasezerano yasinwe tariki 4 Ukuboza 2025 mu mpera z'uyu mwaka rwose ushoje. Murabizi ko habayeho amasezerano yasinwe hagati y'abakuru b'u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo. Madame Yolande Macron yavuze ko ngo ibyo uyu mukuru w'igihugu yavuze bifatwa nko gutesha agaciro ayo masezerano, ariko u Rwanda rwo rwavuzweho nubwo Yolande Macron yavuze ko Repubulika Demokarasi ya Kongo yatesha agaciro ayo masezerano binyuze mu magambo y'umukuru w'igihugu.
u Rwanda rwo narwo rwavuze kutayubahiriza ndetse no gukora ibikorwa mu by'ukuri byo kohereza ingabo kandi biri mu byari bibujijwe gukorwa. Ariko u Rwanda rukavuga ruti natwe dufite ikibazo cya FDLR, habaye gusaba ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ihagarika imikoranire na FDLR, atariko kugeza uyu munsi ikibazo gihari, imbogamizi zihari, baracyakorana na leta ya Kongo. U Rwanda narwo rukavuga yuko ngo kubera icyo kibazo ruzagumisha ingamba z'ubwirinzi. Leta ya Kongo ikavuga iti izo ngamba z'ubwirinzi muvuga nizo zitumye uyu munsi abaturage baraye Rwantambi, nizo zitumye uyu munsi tudafite Goma, nizo zitumye uyu munsi imirwano ikomeze kuba. Ati rero ntabwo bikwiye kugarukira aho ngaho atangira ibihano ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Turaza gukurikirana rero tumenye ese amaherezo ni ayahe. Aya ni amagambo yakomeje kugenda yumvikana cyangwa se abaho, ariko bikaba ikimenyetso bamwe bari gushingiraho cyangwa se bakomeje kuvuga bati cyangwa se bakomeje kugenda batangaza bavuga bati mwitondere aka karere, kubera yuko byagaragaye yuko imvugo nk'izi ngizi biri no mu byo aya masezerano yo ku itariki 4 z'ukwa 12 byabuzaga. Imvugo zembera urwango cyangwa se ibyo nakwita nk'imvugo z'ubushotoranyi. Amerika yavuze ati ibyo bintu mubyirinde nyaboneka, kuko nimutabyirinda biraza kubakoraho, birabakurura ishyano, birabakurura akaga. Hanyuma rero kugeza uyu munsi murabona ko AFC M23 imerewe nabi. Felix Tshisekedi yateguje ifatwa rya Goma ndetse na Bukavu. Ibyo byose bigaragaza yuko mu by'ukuri Burasirazuba bwa Kongo kiri umuriro ushyushye kandi wo kotera kure.